Tuje mwese mukomeje kubana na televiziyo Rwanda muri gahunda zayo zitandukanye tubaye ikaze mu twishimiye amakuru ku buryo burambuye hagizwe n'ingingo z'ingenzi zikurikira. Ministeri y'uburezi igiye gutangiza ku mugaragaro gahunda y'uburyo bw'isuzuma bumenyi mpuzamahanga ku banyeshuri bafite imyaka 15. Abanyarwanda n'abanyamahanga basura u Rwanda basanga ubukerarugendo bushingiye ku gihingwa cya kawa buzatanga umusanzu ukomeye mu kuyongera agaciro no kuzamura ubukungu bw'igihugu mu buryo bwihuse mu bihe biri imbere. Hari abahinzi b'ibirayi bo mu karere ka Rubavu bavuga ko bagorwa no kujya kugura imbuto kure imbuto z'ibirayi mu karere ka Nyabihu kuko bamwe mu batubuzi babegereye bagurisha imbuto itari nziza itangiye umusaruro ufatika. Anze mipaka y'u Rwanda kandi Perezida w'ishyaka ry'Abademokrate yijeje Abanyamerika ko naramuka atowe azakora ibishoboka byose akazamura imibereho y'abafite amikoro make. Nitwa Paul Rutikanga mu izina ryabo tugiye gufatanya kubageza aya makuru. Reka nongere mbahe ikaze. Ubuyobozi bwa polisi y'igihugu buvuga ko umubare w'abapolisi b'abagore ukomeje kwiyongera ukaba ugeze hafi kuri 24%, ariko intego ni ukugera kuri 30%. Byagarutsweho kuri uyu wa gatanu ubwo hatangizwaga ku mugaragaro ihuriro rya 13 ry'abapolisi b'abagore riri kubera i Kigali. Minisitiri w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango w'Imana Console niwe watangije ku mugaragaro iri huriro, avuga ko abapolisi b'abagore leta ibategerejeho gukomeza kongera ubushobozi kugira ngo baniyongere no mu nzego zifata ibyemezo. CG Commission General Felix Namuhoranye, umuyobozi wa polisi y'u Rwanda, avuga ko bifuza kugira umubare mwinshi w'abapolisi b'abagore bashoboye aho kugira umubare munini wo kugwiza umurongo. Avuga ko bizafasha kubaka igipolisi cy'ikinyamwuga mu gukumira ibyaha no gushyira ibikorwa by'amategeko no gushyira mu bikorwa amategeko nk'inshingano nyamukuru za polisi y'u Rwanda. Naho Minisiteri y'Uburezi igiye gutangiza ku mugaragaro gahunda y'uburyo bw'isuzuma bumenyi mpuzamahanga ku banyeshuri bafite imyaka 15 muri gahunda yitwa Peace Program for International Students Assessment 2025. Ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri kivuga ko gutangiza ubu buryo bizagira uruhare mu kongera ireme ry'uburezi kuko abanyeshuri baba bafite ubushobozi bwo gupigana ku ruhando mpuzamahanga. Bene ibizamini kandi bifasha inzego z'uburezi kumenya hari icyuho n'uburyo bwo kukivanaho. Mu bizamini bya PISA abanyeshuri babazwa amasomo y'imibare, ubumenyi science n'ubushobozi bafite mu kumenya indimi. Abanyeshuri bagera ku 16,690 bafite imyaka 15 81 nibo bakoze ibi bizamini mwaka 2022 ko John Patrick Kwizera abitubwira. Murakoze cyane studio kuri uyu munsi Ministeri y'Uburezi ubufatanye n'ibindi bigo biyishamikiyeho birimo NESA, REB batangije ku mugaragaro gahunda y'isuzuma bumenyi ku rwego mpuzamahanga ariyo yitwa PISA. Ni gahunda aho abanyeshuri bafite imyaka 15 aribo bitabira aya marushanwa cyangwa se iri suzuma bumenyi ku rwego rw'isi, kuko nk'ubuyobozi bw'iki kigo cya PISA buvuga ko mu mwaka wa 2022 ibihugu 81 aribyo byitabiriye iri suzuma bumenyi, rikaba ari isuzuma bumenyi abanyeshuri bitabira bakagaragaza ubushobozi bafite mu kumva amasomo atandukanye cyane cyane imibare. Isuzuma bumenyi rero Minisiteri y'Uburezi ivuga ko rizafasha abanyeshuri bo mu Rwanda kumenya aho bahagaze ku rwego mpuzamahanga, kuko ni ibihugu byinshi bitabira iri suzuma bumenyi bakareba ubushobozi abanyeshuri bafite mu bijyanye no kumenya imibare ndetse n'indimi, bikaba bishobora gufasha inzego zishinzwe uburezi kumenya hehe hari icyuho hakavugururwa, bityo abanyeshuri bitabira iri rushanwa bakaba bashobora kuzamuka ku rwego mpuzamahanga uko imyaka igenda ishira, igihugu nacyo kikamenya ngo ese amasomo twigisha abanyeshuri bayumva bate ku rwego mpuzamahanga, bafite ubuhe bushobozi, ibi bikagira uruhare mu kuzamura ireme ry'uburezi. Murakoze cyane.
Perezida wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora Oda Gasinzigwa atangaza ko kugeza ubu ibikorwa byo kwiyamamaza bigenda neza ndetse ko nta kibazo cyari cyagaragara. Icyakora hari abaturage batarasobanukirwa n'impamvu hatorwa abasenateri bakaba bakomeje ubukangurambaga. Ni mu kiganiro n'abanyamakuru cyaberaga kuri Komisiyo y'Igihugu y'Amatora kikaba cyari kigamije gusobanura aho ibikorwa byo kwiyamamaza kw'abahatanira kwinjira muri Sena y'u Rwanda bigeze. Perezida wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora yabajijwe niba nta mpungenge bafite ko abakandida bari kwiyamamaza batazakurwamo igihe bari hafi guhurahira nk'uko byagaragaye ku badepite. Perezida wa Komisiyo y'Amatora Munyaneza Charles yavuze ko ibyabaye ku badepite biteganywa n'itegeko, avuga ko igihe icyo ari cyo cyose basanzwe ufite ubusembwa ushobora gusimburwa n'undi. Abanyarwanda n'abanyamahanga basura u Rwanda basanga ubukerarugendo bushingiye ku gihingwa cya kawa buzatanga umusanzu ukomeye mu kongerera agaciro no kuzamura ubukungu bw'igihugu mu buryo bwihuse kandi bwa vuba mu bihe biri imbere. Nko tujye kubikurikira mu nkuru ya Jean Paul Maniraho na Mushimira Joseph. Hashize umwaka Musonera Dano Fraterne atangije umushinga witwa Ni Byiza Coffee Shop ihuza abahinzi ba kawa n'abakunzi bayo ikanagira uruhare mu kuzamura ubwiza bw'iki gihingwa kigiye kumara imyaka 100 kiza ku isonga mu bifatiye runini ubukungu bw'u Rwanda. Ava kuri gahunda irimo gutanga umusaruro ufatika mu turere twa Gicumbi na Gakenke. Kawa kugusanga i Kigali wazanagira ahubwo ntuzanayibone. Hakenewe ingamba zihamye z'uko umuntu ucuruza ukora mu ikawa wese uruganda cyangwa se company ajya gusanga umuhinzi mu murima. Navuga ko byatanze umusaruro. Niba nshobora kubona abaturage bampa ikawa zifite ayo manota 89, ubukerarugendo bushingiye kuri kawa bushoboka buti? Umukerarugendo hari utazi igiti cy'ikawa kandi ayinyoye akayikunda. Uko gukunda iyo kawa anyoye mu gikombe muri hoteli runaka muri coffee shop runaka ikawa tahana, ese nyimupfunyikiye nk'umurima iyo ntiyayikunda ko bamupfunyikira icyumba? Abashimiye gahunda barimo Bihwagari Serverier w'imyaka 70 uvuga ko ariyo yatumye asura umujyi wa Kigali nyuma y'imyaka myinshi abyifuza ntibimushobokere. Numvaga bavuga kuri radio bakavuga ubwiza bw'i Kigali ariko nabyirebeye n'uri amatari wanzanye ya janyereka numva bira ahuko icyashimiye kimwe cyambye nabonye rero yanyetse kagamatuye munyereka igasaburwa hariya ni byinshi nabonye mbonye n'ukuntu abantu boga sinarimbize. Abakunzi ba kawa ku migabane itandukanye bavuga ko bishimira iyi gahunda kuko ituma barushaho kumenya kawa n'ibindi byiza nyaburanga igihugu gifite. Je suis en vacances ici avec mon épouse qui est rwandaise. Nazanye n'umugore wanjye mu biruhuko, twagize amahirwe yo gusura umurima wa kawa, nsanga igitekerezo cyo guhuza ubukerarugendo n'ubuhinzi ari ingenzi. Njye bwari ubwa mbere mbonye umurima w'ikawa, ariko hari ibindi ngikeneye kumenya bijyanye n'imihingire ndetse n'imitunganyirize ya kawa. Nagiriyeyo n'andi mahirwe yo gusogongera kawa yari iryoshye cyane. Différentes façons de cultiver, de torréfier, etc. Donc on a eu l'occasion de goûter aussi le café qui était très bien. Mu gikorwa cyo guhemba abahinzi bafashe neza kawa yabo mu turere twa Gicumbi na Gakenke, umuyobozi wungirije ambasaderi wa Pakistan mu Rwanda Pervez Bhatt yavuze ko igihugu cye cyifuza gushyigikira iyi gahunda binyuze mu kunoza imikoranire hagati y'abacuruzi n'abakerarugendo ku mpande zombi. Definitely it is a benefit for both sides. Birumvikana ko ari inyungu ku mpande zombi kubera ko hari amafaranga u Rwanda rwishyura rubanje kunyuza kawa n'icyayi muri Kenya n'i Dar es Salaam, ubwo rero byoherejwe muri Pakistan n'ahandi bibanje kunyura icyo kiguzi cyaba kikiri ngombwa. This cost will be reduced. Abayobozi mu nzego z'ibanze n'abafite inganda zitunganya umusaruro wa kawa mu turere iyi gahunda yagezemo bavuga ko bazakomeza kuyishyigikira. Izadufasha nibura kumenyekanisha no kumvikanisha uburyo igihingwa cya kawa gihingwa, gitegurwa, imvune, ibyo byose bizadufasha kuba byadusunikira ku isoko mpuzamahanga neza. Abakerarugendo twese twishimiye cyane nuko baje kandi turabiteguye nuko bakira neza, turafatanya n'abashoramari mu rwego rwa kawa zabimbaraga zabo bazishyiremo ariko natwe dusanga tuzishyiramo. Ababikurikiranira hafi basanga gahunda y'ubukerarugendo bushingiye ku gihingwa cya kawa izongera umubare w'abasura u Rwanda bakundaga kwibanda mu mujyi wa Kigali no muri za parike zitandukanye kubera ko hari ababifuza no kumenya amateka n'ibindi bintu bitaba i Kigali no muri parike. Jean Paul Maniraho, i Kigali.
n'ikigo cy'igihugu gishinzwe amashyamba kiratangaza ko guverinoma y'u Rwanda igeze kure umuhigo u Rwanda rwihaye wo gusubiranya hegitari miliyoni ebyiri z'ubutaka bitarenze umwaka wa 2030 mu rwego rwo kubungabunga no kurengera urusobe rw'ibinyabuzima. Afrodis Muhire. Yangijwe n'ibikorwa bya muntu aho amashyamba yabihozeho yatemwe isurira bwibasira n'ibinyabuzima byabuhozeho biracendera. Mu mwaka wa 2011 nibwo ibihugu bitandukanye byo ku isi byahuriye i Bonn mu Budage maze byemeza kugera ku muhigo wo gusubiranya hegitari miliyoni 150 z'ubutaka bitarenze umwaka wa 2020 naho hegitari miliyoni 350 bitarenze umwaka wa 2030. Icyo gihe buri gihugu cyihaye umuhigo w'ubutaka kizasubiranya uko bwahoze kugira ngo umuhigo uzeswe. Aha niho u Rwanda rwiyemeje kuzaba rwarasubiranyije hegitari miliyoni 2. Umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe amashyamba Dr. Nsengumuremyi Concorde atangaza ko umuhigo u Rwanda rwihaye rugeze ku gipimo cya 68%. Umuhigo tugeze kure kuko miliyoni ebyiri utazumva mu kumva ziriho ibiti gusa, ahuko ni intervention zose, ibikorwa byose bishobora gukorwa bikabungabunga bwa butaka. Impamvu amashyamba garuka nuko ariyo afite component nini mu kugira ngo ubuzima bwa butaka buzagaruke. Ariko bimwe mu bindi bikorwa harimo no gukora amaterasi, gucukura imiringoti, ibyo byose ni uburyo bwo gukomeza kubungabunga ubutaka. Gutera ibyatsi ku miringoti ni urugero, cyangwa sahanamye byatsi si ibiti ariko twahabungabunze, gukomeza gushyira imbaraga mu gutera ibiti bivangwa n'imyaka. Ibikorwa byinshi biri muri uyu murongo bikorwa n'abaturage n'abafatanyabikorwa ba leta batandukanye. Mu karere ka Rutsiro namwe muhabarizwa ubutaka bumaze gusubiranywa aho ngo burenga hegitari 400, nibyo abaturage barenga 70 baturutse mu turere twa Rusizi na Karongi bamaze iminsi irenga 2 bareba uko byakozwe kugira ngo nabo bazajye kubisakaza mu turere twabo. Ntanye ko ngomba gusanga itsinda ryanjye mpagarariye ngiye kubaha amahugurwa nk'ayo mbonye. Sinarinzi gukora ifumbire y'imborera, sinarinzi gukora ifumbire ikorwa mu mazi, ibyo byose ndabicyuye. Sinarinzi gutera ibiti bivangwa n'imyaka, ibyo byose ndabijyanye ngiye kubisangiza abo mpagarariye mu itsinda ndetse no kubisangiza abatuye akagari kacu ka Kagabiro. Nyuma y'angaha tuvuye kuva mu bumenyi tugiye kubabwira abo twasize, hanyuma dushake ukuntu twakora amatsinda. Imana idufashije namwe mutubaye hafi mukaduha imbuto z'ibiti zihagije, imisozi yose yaterwa ibiti isuri ikaba nkeya. Yego, nicyo twifuza kandi tuzakigeraho, tugashyiraho n'amatsinda yafasha abantu kugira ngo babungabunge ibidukikije nk'uko twabihuguwe. Muri abo bafatanyabikorwa ba leta mu kurengera ibidukikije no gusubiranya ubutaka uko bwahoze harimo umuryango wa Rukosi umaze imyaka irenga 10 ukorera mu karere ka Rutsiro muri ingeri yo kurengera ibidukikije. Barakagwira Joseline kuri uyu mushinga wo gusana umuhora w'ikiyaga cya Kivu n'umugezi wa Rusizi muri ya Rukosi asobanura ko abo bakorana nabo mu karere ka Rutsiro bamaze kubyumva, ahasigaye bakaba bagomba gukomeza kubyumvisha n'abandi. Aba baturage tumaze igihe kingana n'imyaka 10 dukorana mu bijyanye no gusana ibyanya byari byarangiritse. Icyo dushaka ni uguhindura imyumvire bakumva ko bashobora gukora ubuhinzi bakiteza imbere, ariko bagashobora no kubungabunga ibidukikije. Bimwe mu by'ingenzi bikorwa mu gusubiranya ubutaka harimo gutera amashyamba aho atakiri, gukora ubuhinzi bubungabunga ibidukikije ntibunangize ikirere, guca imirwanyasuri ndetse n'ibindi byinshi. Bivugwa ko buri mwaka isi itakaza ubutaka bwera bungana toni miliyoni 24 ndetse na hegitari miliyoni 16 z'amashyamba biturutse ku bikorwa bya muntu bibangamira ibidukikije. Afrodis Muhire, Televiziyo y'u Rwanda mu Burengerazuba. Mu karere ka Rubavu abahinzi bavuga ko gukoresha ifumbire y'imborera aho biragoye bigoranye kuhira byabafashije kongera umusaruro, kandi binafasha mu gukora ubuhinzi buhangana n'imihindagurikire y'ibihe, aho ubu mu gihe cy'impeshyi basigaye bahinga imboga bitandukanye na mbere. Iradukunda inkuru irambuye turagezwaho na Didas Nibiza. Mu mirima y'imboga ziganjemo ibitunguru n'amashu mu murenge wa Nyakiriba, nubwo byatewe mu gihe cy'izuba, ibi bihingwa biratoshye kandi biragaragara ko bizatanga umusaruro urushimishije. Zaburima Jean Marie kimwe na Karabonye Anosiyata ni abahinzi bayimazemo igihe. Aba bavuga ko nubwo nta buryo bwo kuhira imyaka bafite, ariko amahugurwa ku gukoresha ifumbire y'imborera no kongera umusaruro ariyo yabafashije gutinyuka guhinga mu izuba. None biteze umusaruro wikubye kubera ko batwigisha kujya dukora ifumbire y'imborera, bafata ibyatsi bibisi ukabivanga n'ibyumye ugashyiramo amase
none ugategereza hari mense dutegereza ko bibora byo bimaze kubora turagenda tukabinyanyagiza mu mirimo ya imbora y'abanyanje mu murima rero ituma bwa butaka buseseka bugafufuka bukoro ndatuvuge nko uyu murima uri wagabanga gatatu ugateranga kimo cya gatatu kobera ko wabaga uri kugira ngo uzabone imbaraga zihavomerera ariko ubu nk'ubu uruko urubona ko hose arateka hose aratwagiye kandi nta nubigeza sukira we na aho nabashaka gukura ngibiro nka 500 ubona hakura ngatone ngebyira ubu igihe cyose turahinga urabona izi karoti zahinzwe mu izuba uko izi karoti zahinzwe mu kwezi kwa kane kwa gatanu kwa gatandatu kwa karindwi ni izuba gusa ubu murabona ko turi mu kwa munani none mbere ni iki cyababuzaga guhinga mu zuba twatinyaga izuba kandi amahugurwa twari twarabonye ariko tumaze guhugurwa twagize umwete wo guhinga igihe cyose inzobere mu buhinzi zigaragaza ko ubuhinzi bwa kijyambere bukoresheje imborera uretse kuba bwafasha mu kongera umusaruro ariko ngo ni n'ingamba ikomeye mu rwego rwo guhangana n'ikibazo cy'iyangirika ry'ibidukikije aya bagabo Christophe n'umuhuzabikorwa w'umushinga imibereho myiza iwacu wongera ubumenyi abahinzi ku bigendanye n'ubuhinzi butanga umusaruro ntabwo ahangaha ndaza kuvuga ngo bareka gukoresha imvaruganda ariko baramutse bitabiriye gukoresha imborera cyane byagira ingaruka ku kubungabunga uburumbuke bw'ubutaka byagira ingaruka ku gutuma umusaruro wiyongera ku buhinzi uzamuka iyo umusaruro wiyongereye rero n'icyo umuhinzi abona kiba kiyongereye bityo bakabasha kubona amafaranga bakihaza mu biribwa bakagira n'ubuzima bwiza kuko ifumbire y'imborera ituma umusaruro uboneka bawujuje ubuziranenge imibare igaragaza ko akarere ka Rubavu gafite ubuso bungana na hektari 24,000 ziganjemo buhingwamo imboga ndetse n'ibirayi ariko abahinzi benshi ngo baracyakoresha ifumbire mvaruganda Rwanda ngaho Augustin umukozi ushinzwe ubuhinzi mu karere akavuga ko bari gukorana n'abafatanyabikorwa mu kongera ifumbire y'imborera dufite ikibazo cyo kuvuga ngo turabona imborera hehe ariko tukagira n'igisubizo cyane cyane ko dufite abafatanyabikorwa bari muri gahunda yo gukora imborera nk'umushinga bita handi ni handi hari muri mudende tukagira n'abandi babyaza umusaruro ikimboteri cya Rutagara bakuramo imborera ku buryo noneho ni umushinga wadufashije guhugura abahinzi kwikorera ifumbire y'imborera ubu ngubu rwose abahinzi barabishishikarizwa kandi nabo bari kubona ko umusaruro iyo bakoresheje ifumbire mvaruganda yonyine ugenda ugabanukaho kugira ngo wiyongere birasaba rero ngo bafate ifumbire mvaruganda bayibuvange n'ifumbire y'imborera kugira ngo umusaruro wiyongere cyane abahinzi n'amakoperative yitabiriye ubuhinzi busagurira isoko ariko butangiza ibidukikije yashimwe ahabwa ibikoresho byo mu buhinzi n'amagare byatanzwe na Kilimo Trust inafasha mu mahugurwa muri uyu mushinga Didas Nigibizi mu karere ka Rubavu kivuga kandi ku buhinzi inzego zishinzwe ubuhinzi mu ntara y'Amajyaruguru zirasabwa gufatanya n'abahinzi mu kwihutisha ibikenewe mu gihembwe cy'ihinga gitaha cya 2025A nyuma yuko bigaragaye ko imyiteguro igenda gahoro aho bigeze ku gipimo cya 55.8%. Uwimana Emmanuel na Oscar Nigena barakomeza bimwe mu bigaragazwa n'abahinzi bo mu ntara y'Amajyaruguru nk'imbogamizi zikoma mu nkokora abakora uyu mwuga zijyanye n'ibiciro by'imbuto y'ibirayi bikiri hejuru ubutaka buhingwa bugenda bugabanuka kubera imiturire ikibazo cy'isuri n'ibiza guhinga ibihingwa biba bitarateganyijwe n'inyongera musaruro batabonera ku gihe ikibazo kitubangamiye nyamukuru nkuko byakomeje kugenda bivugwa ni ikintu kijyanye n'amafumbire kutabonekera igihe ikindi imbuto nizo zagiye zigarukwaho kubera ko gushyira abantu muri smart nkunganire ni ibintu bigenda bigorana wabonye ko harimo etape zirenze imwe cyane ko abahinzi akenshi na kenshi ubusanga bifuza imbuto za waha 365 kubera ko arizo zagiye zihingwa zikanatanga umusaruro muri iki gishanga cyacu cya Mukinga muri make nko iwacu ikibazo dufite cyane ni ikibazo kijyanye n'amasoko amasoko nicyo kibazo naho mu bijyanye n'ubuhinzi nta kindi kibazo kirimo gikomeye ariko none ikindi kibazo kirimo gikomeye ni imborera ifumbire mborera kuyibona ihagije yo gukoresha mu butaka ni ikibazo
Mu nama nyunguranabitekerezo ku iterambere ry'ubuhinzi mu ntara y'Amajyaruguru, abahinzi bijejwe ko ibyo bibazo bigiye gushakirwa umuti. Cyakora hagaragajwe ko imyiteguro y'igihembwe cy'ihinga cya 2025 itarimo kwihuta uko bikwiye, nk'uko bisobanurwa na guverineri w'intara y'Amajyaruguru Mugabo wa Gahunde Maurice ku ngamba zihari. Icya mbere ni ukwegera abahinzi mu buryo bukomeye buruseho, tukabashishikariza cyane cyane abatariyandikisha muri gahunda ya Smart Nkunganire bakabikora mu gihe cyihuse, kuko nibyo biduha igitekerezo cy'ingano y'ifumbire ndetse n'imbuto dukeneye kugira ngo itumizweho byihuse aho itaragera. Icya kabiri ni ugusaba abahinzi, imvura yari itaragwa neza koko nibyo, ariko ubu noneho muri iki cyumweru twabonye imvura ihagije ku buryo abatararangiza gutegura ubutaka nabo tubegera tukabashishikariza kubikora hakiri vuba. Hanyuma rero no kwegera abafatanyabikorwa bacu muri ibi by'ubuhinzi, twatanze urugero nko kuri tubura kugira ngo badufashe ari imbuto dukeneye ndetse n'amafumbire, ariko noneho n'abadufasha cyane cyane mu butubuzi bw'imbuto y'ibirayi, abashinzwe ubuhinzi mu turere batugaragarije ko ikiri nkeya kugira ngo nabyo twongeremo imbaraga, kandi na rabu ubuyobozi bwa rabu butwemereye ko bugiye kudufasha muri iki gikorwa. Imbuto y'ibirayi abahinzi batubwiraga ko ikiri nkeya kugira ngo iboneke kandi ibonekere igihe. Kugeza ubu ku buso bw'ubutaka bungana na hegitari zisaga 126,000 bugomba guhingwaho, hegitari zisaga 70,000 zonyine nizo zimaze gutunganywa. Uwimana Emmanuel, mu ntara y'Amajyaruguru. Abanyamuryango ba koperative Twiteze Imbere Tworora Amafi yo murenge wa Nkungu mu karere ka Rusizi bavuga ko nyuma yo guterwa inkunga y'umurama w'amafi ndetse n'ibiryo byazo biteze impinduka mu bworozi bwabo, ku buryo buzababyarira imari bitandukanye n'uko babukoraga mu buryo bwa gakondo ntibugire icyo bubamarira. Pascal Nshimiyimana arakomeza. Koperative yatangiranye abanyamuryango 18 mu mwaka w'2021 ikaba ikorera ibikorwa byayo muri aka kagari ka Gatare muri uyu murenge wa Nkungu. Gusa uburyo bakoragamo ubworozi bw'amafi ngo bwari buciriritse cyane, nk'uko bigaruka na Nyiransabimana Pauline uyoboreye koperative. Twazigaburiraga ibisho by'amasho, tukazigaburira ingozi zeraho ibijuma, tukajya kwahira nk'abahirira inkwavu mbese tugashyira mu cyuzi. Icyo gihe ntabwo twagiraga urwunguko ruhagije, rwaratindaga. Nawe urabyumva, twarabaga ifite afite ikiro, twarabaga ifi irimo amahwa, ariko twibaze ngo isi ibi bizatugeza ku ntego ijya hehe. Mu mwaka ushize wa 2023 nibwo koperative yatewe inkunga y'amafaranga 46,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda yaguzwe umurama w'amafi ndetse n'ibiryo byayo. Ni inkunga batewe na Pariki y'Igihugu ya Nyungwe by'umwihariko mu mafaranga akomoka ku bukerarugendo bukorerwa mu ishyamba rya Cyamudongo ibirirwa kuri iyi pariki ya Nyungwe. Ubu aya mafi akaba yatangiye kurobwa. Uyu ni umusaruro abanyamuryango bitezeho kuzamura imibereho yabo. Umushinga turateganya ko ugomba kutubyarira inyungu nk'uko nabivuze, ku buryo buri mwaka tugomba kujya tubona inyungu yo gusaranganya. Buri munyamuryango akagira icyo acyura mu muryango gishobora kumufasha kwiteza imbere n'umuryango. Ubundi buryo twumva uyu mushinga uzaduteza imbere mu buryo bw'ubukungu ni ukuntu uburyo bwo gutanga akazi. Abanyamuryango bacu abenshi bari mu gihe cyo gukora. Bizadufasha kubaho neza, gukomera, tukabona n'inyama tereza abaturage zimeze neza, bitameze nka biriya bya mbere. Rero natwe kandi tugomba ko bizadufasha kwiteza imbere muri byinshi, gutanga mituweli, kurihira abanyeshuri. Ubuyobozi bw'iyi pariki buvuga ko bwahisemo gutera inkunga iyi koperative ahanini bagambiriye ko abaturiye Cyamudongo babona ibikomoka ku matungo, dore ko hagaragaraga ubuhigi bwangiza iri shyamba. Nihemuka Jean Pierre ushinzwe guhuza iyi pariki n'abayituriye anavuga ko bazakomeza guherekeza iyi koperative, dore ko igaragaza ko ishobora no kuzahura n'ikibazo cy'ibiryo by'ayo mafi mu gihe baba bayicukije. Amasezerano dufitanye nabo buri mwaka turagenda tugakomeza tukayavugurura, kuko natwe ingengo y'imari yacu iba ari ya buri mwaka. Buri mwaka rero tugenda tubafasha. Twatangiye umwaka ushize 2023, ubaye umwaka wa kabiri tugiye kubafasha, cyane cyane yuko ubworozi bw'amafi ni ubworozi busaba ubumenyi
ubumenyi ndetse bugasaba ne bukanasaba n'amafaranga. Iyi koperative kuri ifite abanyamuryango 31 ndetse biteze ko bizagera mu kwakira k'uyu mwaka bamaze gusarura toni 7 z'amafi zizababyarira gera kuri 66 million z'amafaranga y'u Rwanda. Pasco Shimimana mu karere ka Rusizi. Mu makuru atugezeho muri aka kanya nuko guverinoma y'u Rwanda yashyizeho inote y'ibihumbi 5 by'amafaranga y'u Rwanda ndetse n'inote y'ibihumbi 2 by'amafaranga y'u Rwanda. Bimwe mu bizaba biranga inote nshya y'ibihumbi 5 harimo inyubako ya Kigali Convention Center, mu gihe mu bizaba biranga inote nshya y'ibihumbi 2 harimo igishushanyo kigaragara cy'imisozi y'ikiyaga cya Kivu. Tubisubiremo, u Rwanda rwashyize inoti y'ibihumbi 5 ndetse n'inoti y'ibihumbi 2. Bimwe mu bizaba biranga inoti nshya y'ibihumbi 5 harimo inyubako ya Kigali Convention Center, mu gihe mu bizaba biranga inoti nshya y'ibihumbi 2 harimo igishushanyo kigaragara cy'imisozi y'ikiyaga ndetse cy'imisozi y'ikiyaga cya Kivu. Mwene makuru, hari abahinzi b'ibirayi bo mu karere ka Rubavu bavuga ko bagorwa no kugurira kure imbuto z'ibirayi mu karere ka Nyabihu, kuko bamwe mu batubuzi babegereye babagurisha imbuto itari nziza ntinatange umusaruro. Abatubuzi bo bavuga ko nta kibazo cy'imbuto gihari, ahubwo abahinzi bashaka izihendutse. Fred Ruterana na Shimimana Jean Marie Vianney. Mu bahinzi bo mu bice bikunze guhingwamo ibirayi mu karere ka Rubavu bo mu mirenge ya Cyanzarwe, Busasamana na Mudende, imyiteguriro irarimbanije y'igihembwe cy'ihinga 2025A. Abenshi muri bo barangije gutegura imirima yabo bayiteyemo imbuto y'ibirayi mu gihe bagitegereje imvura yo muri Nzeri. Uyu murima nabo twawuhinze dushaka guteramo ibirayi. Gusa hari bamwe muri bo baraje imirima yabo kuko babuze ubushobozi bwo kugura imbuto. Aho bavuga ko mu karere batuyemo ka Rubavu kubona imbuto bigoranye, bibasaba gukora urugendo rurerure bagiye kuzishakira mu karere ka Nyabihu bakabura ubushobozi. Imbuto za mbere zidufasha kubona umusaruro ndazo tukibona bitewe n'uko ndabatubuze dufite muri kano karere kacu. Noneho niyo tugiye kuzigura ziva Inyagahinga zigera ino zihenze cyane bitewe n'amatike abenshi muri twe ndanubwo twari twatera. Imbuto ndakubona imbuto ndabitworoye bitewe n'imbuto tuyivana kure cyane. Tuyivana muri Nyabihu, muri Shaba. Kandi nabwo tukayigura ku biciro bihenze twayigeze hano bitewe n'amatike menshi cyane tugasanga imbuto ihenze cyane. Indi mpamvu aba bahinzi bavuga ko ituma batagurira imbuto ahabegereye ni uko usanga abatubura imbuto mu karere ka Rubavu badahazi isoko y'abahinzi baba bazikeneye. Kandi nanone hari bamwe mu batubuzi babagurisha imbuto mbi y'ibirayi yahinzwe inshuro nyinshi, iyo ngo ntabwo igitanga umusaruro. Abaturage bigira muri mbuto turakujya kuyishakira, kuko ino ndabatubuzi barabo babayo b'imbuto no kuyishaka mu bwoko ryo kwanga ubone imbuto nziza. Mu by'ukuri ntabwo imbuto itorerwa ahangaha ibihagije, ntabwo ibihagije kuko bisaba gutanguranwa n'ugushamuza kuko imbuto baba bafite abari nkeya. Ibyo aba batubuzi bo mu karere ka Rubavu bashinjwa ntibabyemera, ahubwo bavuga ko imbuto mbi igira ingaruka kuri aba bahinzi ariyo baba bagiye kugurira kure bashaka iziri ku giciro gito, ngo kuko izabo batubuye abahinzi bababwira ko zihenze. Ntabwo imbuto bazibuze, ahubwo ikibazo ni icyo ngicyo cyuko batemera kugura imbuto ibahenze kandi ariyo wenda kandi ari ishobora gutanga umusaruro. Bo rero bakihutira kujya kugura na ba bahinzi bahubika ibirayi bakabimeresha vuba vuba bakoresheje uburyo yenda bwihuta, banabagurisha ku mafaranga makeya, akaba aribo bihutira kujya kugura nabo kuko n'ubundi abo ngabo baba bahinga byayo byo kugurisha. Icyakora ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB kivuga ko icyo kibazo giterwa n'abatubuzi bamwe batakarijwe icyizere n'abahinzi, kuko babagurisha imbuto zishaje n'imbuto RAB yabahaye ngo bazishyirize abahinzi barazigurisha nk'ibirayi byo kurya. Ariko umuyobozi wa RAB Station ya Tamira Leandre Rwakayanga avuga ko hari ingamba bafashe. Aho tumeze nk'aho twatinze kubimenya, noneho tuje kugenzura dusanga abahinzi imbuto zose abatubuzi batubuye ntabwo zibageraho. Umutubuzi akaryoherwa n'ifaranga ryo hanze kubera ko igiciro cyazamutse, ni ukuvuga ngo afata igipande kimwe cy'imbuto yasaruye mu murima akabigurisha nk'ibyo kurya. Twafashe imbuto twagomba guha abatubuzi, tumere nk'aho tuzesaturamwo kane, niko navuga. Igipande kimwe tugiha abajyanama b'ubuhinzi n'abahinzi bahinga neza kugira ngo abo ngabo bagende bajye kwihinga iwabo, kandi abo ngabo batoranyijwe na gurunume w'umurenge.
Rabi garagaza ko ku mwaka wose mu karere ka Rubavu ubuso buhingwaho ibirayi burenga hektari ibihumbi 11. Imbuto z'ibirayi zikenerwa guterwamo ni toni zirenga ibihumbi 27. Freddy Ruterana mu karere ka Rubavu. Ikaze makuru avugwa hanze y'imipaka y'u Rwanda aho kandi perezida w'ishyaka ry'abademokrate yijeje abanyamerika ko naramuka towe azakora ibishoboka byose akazamura imibereho y'abafite amikoro make. Ibi yabigarutseho mu kiganiro we na Team Wars biyamamazanya nka vice perezida baraye bagiranye na CNN. Nicyo kiganiro cya mbere bakoze kuva bakemezwa nk'abakandida bazahatana amatora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe tariki 5 z'ukwezi kwa 11 uyu mwaka. Kamala Harris yavuze ko nubwo abanyamerika benshi bizera ko ubukungu bw'igihugu bwa Amerika bwamera neza mu gihe Donald Trump yaba ari ku butegetsi, cyane cyane wijyanye n'agaciro k'idolari, ariko nabo ngo bazakora iyo bwabaga barisubiza agaciro. Yavuze ko by'umwihariko azi neza ko ibiciro by'ibiribwa bikiri hejuru, kandi ngo mu byo we na Yim Team Wars bashyize imbere ari ukugabanya ndetse no kongera amacumbi yaciriritse mu gihugu. Ku rundi ruhande ariko kandida perezida w'ishyaka ry'abarepublike Donald Trump bazaba bahanganye muri aya matora. Avuga ko naramuka towe abagore bazajya bahabwa serivisi zo kubyara ifashwe ku ikoranabuhanga rya IVF ku buntu. Yabigarutseho mu bikorwa bye byo kwiyamamaza byaberaga i Florida. Nakoze mwese mwabanye natwe muri aya makuru, turabashimiye kandi cyane. Gahunda za Televiziyo Rwanda zo zirakomeje, zikomeze kubanagira, nakomeze kandi kugira ibihe byiza muri gahunda zitandukanye namwe ubwanyu muherereye.